ويس دو كيغاري مراه مراونز بيرو فريمري كي بياس دو كيغاري زابو دي بازو جيم فني بوسمو بيزو داو داشي ميمان ادي غوتشيرا تو ادي غوتشيرا وكسم بني جي كيو ديرا كو ينا كو بو ابو كون تون كرابا بو لا بو تا ايفر بو Bon, eh, nibyo bameruka kera ariko burya ubuzima ni ubuzima ngomba kubanza kubwitaho kugira ngo ngire imindi nkora ntekereza ko imvune mfite nyine ntago inyemerera kuba ndi mu kibuga gakanya ariko ubw'ubushake bw'Imana nshobora kuzabonekamo nanone aho ngaho nta kintu nshobora kuvuga kirenze gusa nzi ko ari njye personal nk'umurwayi n'injya wimena hari havuze ko ayisidotigari afunguye ibiganiro nawe kugira ngo ushaka uburyo mwatandukana ayo makuru n'imaho n'icyo bitubwira ko ibyo nibyo kandi hari nk'icyagezweho kirahari gusa nta byinshi nabivugaho nk'umukinnyi ugira ibibazo by'imvune wagiriye muri ekipe ikipe ikaba yatanduza abe muri ibyo bitarakira Okay. Buriya buri muntu afite uko afata ibintu ariko ntekereza ko umurwayi aba akeneye ibintu byinshi swati umurwaza swati ibiki gusa ariko ubuzima ni ubwanjye ndabumenya nta kibazo abaganga barakwira ko ushobora kuzabaza ryanjye Bon, wambwiye ko ngomba operation buriya ninyikoresha bizagenda neza kurushaho gusa nari ntegereje uburyo bwiza nayikoramo nibwo nyitegereje ariko vuba bizagerwaho ariko hari igihe umuntu abura restoration rimwe n'ibyo bwaramwangisha ibyo akora cyangwa akaba yarumva yahita anasezera nk'ukura mu bintu igihe uri kunyuramo ntabwo ushaka kuba byatuma ufata icyemezo cyo kuba wafungira Oya iki nikibigaragaza naje ko naje kureba match ntekereza rero ko nta kintu kinini byakwafekta icyangombwa ni ukuba strong mu mutwe kubera ko buno ni ubuzima kandi buno buri cyose ku buzima bwo ku isi yose umuntu ahura na bwo Oya ubaka kanya ntabwo ubu ni ugiyeho ku giti cyanjye ibiganiro ntabwo cyangwa se ibyo gutekerezaho najya n'ikintu nanjye ndacyari bize ku buzima bwanjye mbanze mbukore soba tugomba kubanza gukira kugira ngo ntekereze ibyo bintu bindi iyo kongere oke ntabwo ibyo mbisobanukiwe neza ntabwo mbizi ni kongere afite isi anaturuka n'umuyobozi ugomba kuzigira ku myaka imwe imbere ntabwo mbizi ariko ndumva ntacushikaza ndi buze kubikurikirana ndaza kureba kuri interineti uko bihagaze cyangwa nze kubyumva nza kuma akanya navuga ko ni nkaho nari ngarutse mu rugo banyakiriye neza birumvikana umwana ugarutse iwabo byanze bikunze yakirwa neza GPS Muhanga yabayeho nziza muri iyi myaka ya vuba ndetse ntiyagiriye umusaruro aka karere ka Muhanga warawigizemo uruhare kugaruka nkaho wita mu rugo byari byoroshye ku ruhande rwawe ku ruhande rumwe ntabwo byari byoroshye ku rundi ruhande byari byoroshye urumva iyo umaze imyaka ibiri utari ahantu muri football ukahagaruka usanga hari byinshi byahindutse ntabwo rero biba byoroshye navuga uruhande rumwe byari byoroshye urundi ntabwo byari byoroshye Abdu aje muri ekipa atagizemo uruhare kugera igihe muri rekrutema kuko profile ndetse n'akazi uburyo tukumenyereye uri umugabo ukunda gukora n'abakinnyi bakiri batoya no kuzamura abatoya nibyo muri esi muhanga barimo ariko harimo n'abakinnyi nakwita ko bamaze kugira imyaka itari mikeya ibyo byarakoroha ntabwo byoroshye cyane nibyo nakubwiye ariko ekipe dufite
urebye uko yubatse ntabwo ifite abakinnyi benshi bakuru urebye abakinnyi bayigize abenshi n'ubundi baracyari batoya kuko harabona agize mu ruhare kugira ngo bazemo navuga nka Bateni mukuru byanze bikunze ntabwo twagira ikipe idafitemo za experience harundi mu Kameruni witwa Paul ni mukuru ariko abasigaye hafi ya bose ni batoya Makengo nta urimo abenshi bakuru bari mu mwaka ushize ngira ngo abenshi barasezerewe uba barimo urebye ni generation yenda kubimwe ntabwo ari bakuru cyane umutoza ni kintu ibanze ya fazare ntabwo natangiye biborohera ariko nyuma yo mwaje kuza kwisanga muri ikipe utagiye no kubona insinzi imizo ya mbere ni iki cyabagoye urumva umupira usaba patience kuko navuga ko ekipi hari yarahindutse kuko nimba kuri 11 dutangirana haba harimo abakinnyi batatu bakinnyi umwaka ushize urumva ntabwo iyo automatisme ntabwo yari guhitiza byasabye rero akanya kugira ngo iyo automatisme izemo epi nabo bakinnyi bato barimo harimo abakinnyi batangiye bwa mbere navuga ko ari saison yabo ya mbere ya division abo nabo bibasaba kantu ka experience ntago rero biba byoroshye kugira ngo ubatinyure ubamenyereze hanyuma groupe nayo ije hamwe automatisme ize ntago ari ibintu biba byoroshye ariko ndashima Imana cyane kuko yabaye groupe nziza yumva ifite discipline uyu munsi ukabona ko dutangiye noneho kuba ekipe bigaragara ko mu mezi nk'abiri atatu ari imbere tugeze n'ahakomeye ntekereza ko ekipe yacu izaba imaze kuba nziza bikaba byanatuma ibasha kugera kuri objectif zayo intego za Ice Muhanga no kuzamuka mu cyiciro cya mbere bamaze iminsi barimo baragerageza bashyira imbaraga zo zishoboka ariko ushingiye kuri groupe mufite uyu mwaka wa mbere byaza gukorera birashoboka nta kidashoboka birashoboka ariko ntago nabyizeza abantu ijana ku ijana donc ni ugukora turagerageza gukora cyane urebye match kuri match iyo dukinnye uyu munsi ejo tukongera tugakina ubona ko hari ikiyongereyeho ntekereza rero ko kuzamuka bizava ku musaruro wacu tuzaba twakoze bizava kuri discipline twari twagize bizava ku bwitange bw'abakinnyi ndetse n'ubuyobozi n'abafana kutuba hafi birashoboka rero ko twazagera kuri objectif zacu projet mwahaye ikipe ya Ice Muhanga ni iyihe babaguhaye bo bifuza ni muri rusange abantu benshi bo mu mupira bo bashaka ibihiye kandi rimwe na rimwe ibyo bashakishije ibyo bihiye ugasanga bidahagije kugira ngo ubone ibihiye ariko wowe kubera ko ubuze ibyo urimo ugerageza gukora proje utavuga ngo ni yako kanya ni proje a long terme kuko mu mupira burya nta nzira ya bugufi ibamo niyo mpamvu ugiye witeka nkunda kwibanda ku bakinnyi bakiri bato ko iyo bamaze kumenyerana iyo bamaze gutinyuka uko bagenda bakura niko ekipe igenda iba nziza gye rero nifuza ko twagira proje y'igihe kirekire nibyo turimo dushaka gushyira mu bikorwa ariko nyine biragora kubyumvisha ubuyobozi ubuyobozi bwo bwumva ko watangira utsinda ukazasoza utsinda ntabwo rero biba byoroshye bonyine icyifuzo cyabo ni ugutangira utsinda urabyumva ko ni rezilita zako kanya ariko nk'umutoza urabigerageza ariko ubu ubizi ko bitazakorohera ugahitamo gukora ibyoroshye gukora ibyoroshye rero burya ni nabyo bifashe ikipe kuko nimba mu myaka itatu twari dushyize ku isoko amaproduwi nka Yanike nka Ruboneka nka Eme nka Fis nka Kibonge nka ni benshi n'uyu Amani uri hano muri Rayon Sport kuri bench urumva n'ubu rero dushobora kubikora mu myaka ibiri mu myaka itatu ugasanga dushyize produit nziza ku isoko cyane ko kuva nagenda nava hano nta bandi bantu bongeye kuva muri iyo ekipe ngo bagaragare mu ma ekipe manini APR ikwifuze Rayon Sport ikwifuze nibyo rero turimo dushaka kugarura uwo muco hano tukareba ko twakongera kugira aba representant muri ekipe nationale yaba under 17 yaba under 20 ejo bientôt tukagira no muri senior ndatekereza rero ko byose bizava mu gukora abo duhazamuye abakinnyi benshi
nakwita ko wabashyize ku ifishi cyangwa arya bafashe muri kariyeri yabo ngamaze rumaze gutubwira abasore bajya barekonesa bakagushimira cyangwa bakajya n'uruhare ko bafashe bari umuntu wabo buriya ikiba kigenderewe si ukugira ngo bazasubire inyuma si ukugira ngo bazakwibuke wowe wabafashije oya icyangombwa we ni ukubafasha kwigirira akamaro icyangombwa ni ukubafasha kuba abagabo icyangombwa ni ukubaka umupira w'igihugu kuko niwo musanzu niyo ngende umutekinisiye muri football urumva uruhare rwanjye rwo kubaka igihugu rugomba kuba muri football iyo ntanze umukinnyi muri equipe nationale ndamutse nkoze umukinnyi ejo agasohoka akajya gukina hanze akaba umuprofessionnel ibyo byonyine iyo ugenda mu muhanda biragushimisha usibye ko no kurekonesa bararekonesa kenshi turahura kenshi bangisha inama kenshi turaganira epi bakagaruka n'inyuma bakaza kureba nk'ahangaha aho nagarutse baraza baje kudusura la fois passé bakorera n'akantu keza bari umuntu wabo nanjye biranshimisha navuga ko bararekonesa nubwo iyo mbikora jyewe atari cyo mba ngambiri dudusoza mu Rwanda turimo turategura kongere ya FIFA ni igikorwa kinini ntabukize ndakizi nakuru naba ndi umunyamupira nkaba ntabizi navuga iri hano avantage ikomeye haba competition runaka ikagira icyo dusigira uyu munsi yagiye kuba kongere igiye kudusigira stade y'Inyamirambo ivuguruye ibyo biri mu rwego rw'ibikorwa remezo ariko ndatekereza technicoma hari ikindi nanone bishobora kuzadusigira ku ruhande rwawe n'inama wajya n'iki inama iyoboye cyangwa irimo abanyamupira benshi bagakwikuza cyangwa bagakwikuza gusigira igihugu cyacu mu bijyanye n'iterambere rya sport yadusigira nk'ibintu bibiri yadusigira connaissance d'abord n'abariya abantu banini mu mupira w'amaguru hanyuma icya kabiri twe nk'abatekinisiye natwe ikagira iki dusigira mu biganiro twagirana n'abo bantu muri mu maproje twakora wenda bakaba badufasha kubona financement ni byinshi badusigira ariko icyo nifuza nkanje nk'umutekinisiye nuko twatera imbere bigendeye kuri iriya kongere izabera hano ni intego rero y'ubuyobozi ubuyobozi bwa federation navuga ko aribo babigiramo uruhare kugira ngo natwe tubyungukiremo murakoze cyane yego murakoze nawe